Amazina yanjye nitwa Ikirezi Mpore Marie Vivine, ndi umwe mu bahatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda, nkaba mpagarariye Intara y'Amajyepfo. Nize amashuri abanza muri Collège Sainte Marie Kibuye, ayisumbuye nyiga kuri Groupe Scolaire Saint Aloys Rwamagana. Nize imibare, physique na chimie. Ubu ngubu ndi umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda mu mwaka wa kabiri, niga Irrigation and Drainage, kuhira no gukamura ibishanga. Icyo numva nzageza ku Banyarwanda, proje yanjye muri makeya ni ukwita ku bana bahura n'ikibazo cyo kugwingira bakiri mu myaka yo hasi, bikaba byanabakurikirana kugera bakuze. Kumpa amahirwe muri iri rushanwa ni ukujya handikirwa ubutumwa bugufi, ukandika Miss ugasiga akanya, ukandika umubare 17, ubundi ukohereza kuri 73 33.